abantu bayibeshyo ngo bube bunini bakagira ngo hari wenda nyine ngo ntacyo nshoboye umva birebabaje basoza se ngushimira ko mara nyine umugabanya amasanga nagutse ushinguka uretse nze mpamagariza zariko umva nkwiyame muko uri kumva ndakwiyame urebye arabikora ariko nyine ni nkoko mbese inkoko yo yampereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibone makuta mese sheri ko mutavuga ko tavuga sura mbona mwazize bangaha ubwo koko umuntu niba kubashye nta umva se umuntu abakubashye aba ari kukuba ubwo rero mwicaye murati maza muzi ko ntari buze vuba muti kamagorwa kagiye gupagasa umva rero nkubwire makuru ndashaka ngo umbwire ibyo upanga n'uyu mugore kandi uyumbwire nawe yumva ako se rwose kuzaza ubu koko uyu nyitegereje usanga ndi umugabo utari wo kwizerwa koko ariko ye ubuse musanganye kangahe n'uyu mugore kandi mwahuje urugwiro ariko se hari ubwo dusanze mu buriri koko zaza ntudusanze mbese nyine ni akenshi tuba twibereye mu nzira cyangwa ku mbuga nk'uko mbese akenshi tuba turi ahantu hagaragarira buri wese ku buryo tubona ababona bibona ko nta bidasanzwe dupanga si ngo uyu sanzage mubaze n'ukuri pe nta kintu kidasanzwe twapangaga pe uyu mubaze hanyuma n'iki cyakuje kujya mu kazi ariko se zaza ubu ko kuretse kwirengagiza uyobewe ko akazi kanjye ngakora koko kose telefone zagiwe arisayifunga se mukomere boss wanje ariko komi uratinyuka kuko ukampinguka imbere nta nubwoba ufite ukumva muri wowe utuje pe neza nese ubwoba ko bugira umuntu ufite urwikekwe urumva nyine ko nta kibazo nge mfite urumva nagira ubwoba bwige ubusaka kanya wibagiye ibyo nagusanzemo n'umugore wanjye none uraza umbwira akubundi nta nubwo hafi baranatinyuka n'imbere oya reka rwose ihangane rwose mpubwire neza uko byagenze mbabarira rwose ndekura rwose n'ukuri mpubwire uko byagenze naho ubundi rwose bura pe warundenganyije nuko ahumbira naho ubundi rwose burya singiye kukubeshya umugore wawe sinza kabaza afite kuko yahereye kera nyirukanka aho nanjye mucenga ariko uriya munsi nagiye kumva numva aracakiye ngo caki ewe ha buriya pe iyo utahahinguka aba yaramfashe ku ngufu n'ukuri kw'Imana ngo ngo iki ariko mana yanjye ubu noneho naho umugore wanjye ageze none se komi reka nkwibarize kandi unsobanurire neza wowe uko wamurebaga wabonaga ari muzima rwose singiye kukubeshya nanjye rwose nabonaga atari muzima none se umuntu nk'uriya mudamu kuko wiyubashye nawe kandi ukaba uri umugabo wiyubashye noneho akaba yirirwa yirukanka ku bantu b'abagabo ngo arashaka ko bamuha
Ubwo rwose urumva atari ikibazo gikomeye kandi buriya nonongeye nuko yasanze nuko ngiye yasanze ndi n'imanzi nabwo nabwo agira andi mahirwe yuko yasanze ntajya nishyiramo gukunda abagore nawe ubundi pe aba yarabaye umugore wanjye sinkubeshye none se komereka nkubaze nta hantu na hamwe wabuze umuganga wa gihanga ariko umuganga uyu wanyawe ku buryo yaba marozi yiyo za bugarama cyangwa niyo mu buganza ayahanga mura neza neza nta hantu wabumuze reka nkubwire hari umuntu nyeka neza rwose uzi ibintu bijyanye n'ibyo bintu urumva ahubwo ngiye ikintu nakora reka muhamagare noneho nkubwire uko gahunda zimeze ku buryo mpita nguha igisubizo nona nta ubundi pe ha uramugore wawe yararozwe kamuhamagare nkubwire sawa Hallo. Oui. Yego maku. Umva maku. Nabonye akazi gashyushye kamwe kahatara ariko. Nako nokane nawe wa mugano utaje ukunda ibintu byo gukina diru. Naho ubundi pe twari dukize neza neza neza. Umva mbwira ibyo mpamagariye cyangwa umbwire ngo kopi. Ariko se ko numva maku yampaye ko numva utavuga neza wagize ikihe kibazo nyamara wambwira nka gutabara da komisiyone katuze kuvugana mu kanya sawa yewe umva mbese urebye nsanze ibana arambye amahaye indi gahunda rwose arambwiye ngo tuze kubonana nyuma ya saa sita nkurikije uko abimbwiye mbonye ashobora kuba afite abakiriya benshi rwose ese wowe nta kuntu wamuza nawe ukamungezaho reka erega jya umenya ko abantu nka bariya b'abavuzi nka bara ntabwo baba bashaka umuntu binjirira kenyenge ese ubundi ibyo da tuvuge tugiye sibyo tukagera ugasanga hari ibyo yarakuye mu wundi muntu bigahita bikujyamo ngo ba wazabyivuriza he koko baba ari umbwire wabikizwa n'iki wabivurizwa he okay bingiremo basi noneho nzagura uya rwose humura kubijyamo ndabijyamo kandi ubunanabirimo neza erega n'ubundi buriya nuko afite abarwayi benshi ari kuvura naho ubundi pe abahisa amakaribu agahita ambwira ati ngwino ni karibu wanjye none nange nkagenda nkamusobanurira uburwayi bw'uriya musheri wawe sibyo ariko se ubundi nta gacumu ufite aho ngaho ngo ntize kubona nyine erega n'akazi nagatangiye banza umungezeho nyine ariko simbika uzi ko utaramenya kwitwara nk'abandi bakire bari mu rwego rwawe na n'ubu nturamenya imyitwarire y'uko abandi bakire bitwara ubu se reka mbanze nkubaze akantu gato ubu uragira ngo abantu bose bamenye ngo umugore wawe wasimba ikangwa yarasaze urumva nawe waba witeje isereka ariko uzi ko ari byo koko bigiye hanze naba niteje abantu cyane komi nawe urakaga rwose ariko urumva ko iyo nama atari agakecuru ariko ibi bintu bigira ibyawe kandi ubigira ibanga cyane rwose pe ariko zaza ahari ntago nzi ukuntu mfata ndagira ngo njyewe nzajya nkwisobanurire neza urwikeka uhorana kuri rwanjye na makuta rwose rushire utuze pe njyewe nzajya ndi umucuruzi nkawe maze imyaka 10 nicururiza inzoga urumva kandi wowe ngira ngo na makuta mumaranye imyaka 6 niba atari 7 muri iyo myaka yose njyewe makuta nari muzi imbere y'uko mushakana iyo mba rwose ugutwara umugabo mba naramutwaye ataragushaka urumva uretse ko ubu nyine nifitiye ikibazo muri iyi minsi tubari ntago turimo gukora impamvu rero nsanze aha nagira ngo rwose nze mbabaze niba mushobora kunguriza udufaranga nkareba ikindi kintu nakwikorera nta kindi kiba cy'ingenza mu rugo rwanyu rwose
urarambukiwe mbese urisanzuye uravuze ngaho ngira nana se muri mpangikira nyine ni nk'ibyo nakubwiraga ubu nta kazi mfite ahubwo se wanyemerera wewe na Makuta mukanguriza amafaranga senye ayiwe kusko mwakenyeye eh ubwo wahurudutsi wa uraza wirukanka uraza wicara atimaze ngo ukwaka amafaranga Makuta niko se madam nabonye yitwa Makuta mujyango afite nayo kwirwa terera inyuma ndavuze ngo magurukira mu rugo none ubone wagiye reka nta nisona ratinyukura nabivuga unabivuga mbyumva Makuta mu nzu nayo tuvugana ariko madam rwose ntunyumve nabe nuko re munyumvise nabe pe ntangiye no kuntuka ngo numva nabe ndavuze ngo haguruka aho ngaho ugende cyangwa se nkume n'undi giye banamfunge oya nta mpamvu zo kwirirwa haguruka nyine genda nadi yele gutira gase na wakwivuna ujya kwirirwa umena nta mpamvu zo kumena na zibaze kandi ngenda Ego mani shabaya byose niko washinze ubushinze ahangaho wakoreye uhagarara hano kumva ibyo sobujana nyukubuje amavuga nasoni watesha uzwe gukora akazi ka bushinzwe hano uzagushinga ahangaho cyakorere nishyano umva kaku wowe nize umva mpereza n'amafaranga yanjye ntacyo ndavugana nawe reka nyine tuganire ku bya mbere byabanje ubundi by'amafaranga turavugana nyuma nyine tuzavangavanga ibintu nyine kubona ari magazanga hanagiraga ngo nuza tuganire neza njye nawe twisanzuye kandi ikindi ndavugishwe kandi ikindi abiswe nakubwiye ko mwabujana nakubona nga zambarana twambarana iki ntago nari kumwe nawe hariya hari ikintu mu byo wumvise hari ikintu ntwaye ubusanje ndwanye nawe uratse wawe ugenda ukwiza ibihuha mu bantu ubateranya nyuma yo kugenda uteranya abantu se eko nzaje naye nduko nayo kugiye cyagiye nubyumve neza n'ukuri kw'Imana ngiye ndakugiye kugiye twa ari amafaranga ya na muntu ari hari umutanga guhamya wabihamye se byo kandi kindi ntari yarenga wareka gihozo tukamwigisha ibi ntago birarangira bitarangira se gusa gihozo yankuriye inzira ku murima ambwira ko nta mugabo akeneye ko umugabo akeneye ari uwo ubwo azishakira atari uwo twe twamushakiye nyine ni wowe wagiye urabyica ubundi gihe gihozo nige tubana mu nzu ndabugenda nga mutereta akemera ariko wowe rebo wagiye wivangamo wicakaza umuko ari byo wishakaza kandi ngiye kindi kumaze no kunyisa amafaranga ndahita mpamagara sasa agira ati singombwa rega no kubibwira sasa ahubwo se kakureka nkubwire do reba ibihe turimo urabizi ko maze igihe nta kazi mfite nago meze neza pe sibyo ahubwo nagira ngo niba wowe wabyemera ungurize ari amafaranga ndebe ikindi kintu nakora urumva rwose ndatangira gukoranya kwishyura vuba sibyo rega nubundi kare ko sawe guhera kuri ibyo ngibyo akari byo wivugira rwose dore ko byaraciyemo ariko nubundi nari narenga ngiye kunyenda mbitekereze gusa nyine utaha ugira umutima nama mwizi udakekeka abantu kandi ikindi cyo yitonda amagambo bwira umukozi wa Makuta kako nabyumvise none sura yanyemereye kuba yangurije ariko nubundi nza karame kaze ubu ngubu nyine akasi kandi uzagashobora kundi wamenyereye gukura iby'inyamagabo abandi ngo ngirante subira manumva nyine bavuga ko ukora iby'inyama gakorwa mama yanjye ngegeraho nge nonda kumenya urenga amahanga cyuko kameze genda ikwa shinzu igera guhera amafaranga yo kujya guteka ubu ngubu wari ukiri hehe ma rwose mbabarira n'inzajye wanyerereje ari hanze ayo marambwira ngo nze musabire imbabazi zo kuba gutwarira umugabo ngo ntabwo azongera ngo ngo iki ese burya nshinze inda ntwarira n'umugabo ego rata nanjye nkibaza impamvu yirwa yibunza ahangaha naho ni inda ya Makuta wari ubizwa ko betse gato Makuta yo ni umusambo mana wesha none ndarusenye pe turusenye nonda rwakije kandi nta kibazo ndi mukoro mbonye no kujya kubakiza Makuta